Hey guys, Abavip, nezerewe kandi kubabona kuba mukanze kuri video kugira ngo mbashe kubavugisha nuko wari ubonye thumbnail ukavuga ati nyamara mu byukuri nta mafaranga menshi mfite, reka numve ibyo uyu mugabo agiye kuvuga. So Abavip, uyu munsi turaza kuganira ku kuntu ushobora kumanaginga amafaranga make cyangwa utuntu tudutools, utuntu tuduteknike haya hirya no hino ushobora gukora mu byukuri mu mafaranga yawe make ukaba wumva ubayeho nk'umubosi cyangwa n'abakubona bakaba bakubona nk'umubosi. Let's go. Turn your dreams to reality. Think different, leave a legacy. Yes you can, yes you can, yes you can, yes you can. If you see you can have it in your pocket. ABAVIP TV, ABAVIP TV. Coach Gael. Hey Abavip, ubwo rero ndagarutse ngiye kubaha uduteknike dutanu dushobora kugaragarisha nk'umuntu w'umubosi mu bantu kandi mu byukuri agakashe udahagaze neza. So ikintu cya mbere kandi numva cyagufasha no gukoresha banke ntoya. Abantu benshi mukunda kwihutira kujya mu banke manini, ati ho ndajya kubitsa amafaranga yanjye muri beka, ati ndajya kubitsa muri Equity, naho ndajya kubitsa hano muri banke nini. Buri ukuntu mutazi banke zikora nk'ama restaurant. Iyo ugiye muri banke nini ni ugiye muri banke, ni ugiye muri restaurant ihenze. So biba byiza iyo ugiye muri banke yo hasi isanzwe za Copedu, za Hunguka, za Sako, ziriya banke iyo ugiye kubitsa amafaranga yawe uko yabangana kose umutela arayabona akakuganiriza, credit manager ubumubona muwamuhura muwamuvugana. So iyo ugarutse uje gusaba ideni runaka ryo kugura imodoka cyangwa kugura ikibanza, kubera ko asanzwe kubona uje kubitsa 1,120 mufitanye na connection, bituma akwiyumvamo cyane akano gusobanurira neza ibikenewe kugira ngo iryo deni ribone. Bitandukanye no kumubitsa muri beka aho ushobora gusanga credit section yuzuye, udashobora kubona ukuriye abakora amadeni cyangwa muri Equity. Ziriya banki zifite abantu benshi, icyo ziba zishaka gusana amafaranga yawe ariko ntago ziba zishaka kugufasha kugira ngo utere imbere. So ako naga tip ka mbere. Agatip ka kabiri, please nimba udafite amafaranga menshi, ni byiza ko ikarita yawe uyifata sizo ukayikata. Ikarita yawe ya banke, mobile banking, biriya bintu byose bituma ukura amafaranga kuri banki ukayashyira kuri momo direct, biriya bintu byose ubikate, kubera ko hari igihe uvuga ngo ngiye guspendinga amafaranga make wasohokaye n'abashuti, wenda bifitiye nawe amafaranga 10,000, kenshi ngiye nsohokana amafaranga yanashyize ku mufuka, ariko wagera ahantu byaryoshye amafuka ko ufite mobile banking ugakora ku mafaranga wasevinze kugira ngo ugure iyindi round. So ako kantu izo karita uyizo zikata vuba ukureho na mobile banking nimba ushaka kugira ngo ubashe kuzajya ubika amafaranga yawe kandi umuntu asohoka amafaranga bagashira ugihita witahira, ugihita waguruka witahira ubabwira ati mfite iyindi gahunda naringiyemo mu rugo, ha mu bundi witahira ujye kwirebera film. Hama rero icya gatatu, ndashaka uyu munsi mbahe challenge yo kuvuga ati ngewe ngiye kureka kurya muri restaurant ukwezi kose cyangwa kurya ibiryo byo hanze wasohotse. Buri ibiryo byo hanze wasohotse ntago ari ibiryo byo gushyira mu nda, biriya biryo ni entertainment, ni ibiryo bikunezeza, ntago ari ibiryo byo kurya ngo umare inzara. So iyo usohoka inshuro nyinshi uba urimo spending amafaranga menshi, wewe jya ubifata yuko kurya hanze ari nko kujya kureba umupira. Ese ureba umupira buri munsi, ureba umupira rimwe muri weekend. So nuko nguko aba ari kuzajya ubigenda, ujye uvuga ati nimba ngiye kurya nzajya rimwe mu kwezi abantu nzayansohoka. Ariko ubu dutangira wafata challenge y'ukwezi kose ukavuga ati ngiye kureka ibiryo byo kurya hanze. None icyo gihe nawe uzagenda ubibona ko ubimenyera. Umuntu ashaka kugusohokana yumviye ati ngwino mu rugo, mu cyumba ubugari mugura inyama muhita mukubita vuba vuba. Gucumba ubugari n'inyama ntago bitwara amafaranga menshi nko kujya muri restaurant. 2,000 biba bihagije mugaseka mukishima. Hama rero ikintu cya kane kandi numva gikomeye cyane ni ukugira amafaranga y'ingoboka. Amafaranga y'ingoboka ni amafaranga ushobora kubona yagutunga hagati y'ukwezi kumwe n'amezi 6.
So iyo ufite ayo mafaranga ukagira ikibazo runaka, ntago wiyambaza inshuti zawe ngo wabwire ati wangujije 5, wangujije 10,000, wangujije 20,000, ukora kwitwa dufaranga warabitse kuko itukuramo ukakemura ko kabazo, hanyuma inyuma y'igihe ukuza kongera kwisunganya ukamera neza, hama ukazongera ugasubizayo ya mafaranga y'ingoboka. Impamvu ibi ningi muri iyi minsi iyo umuntu muhamagara ukamubwira ati mfite ikibazo, ati ndashaka ngungurize 5,000, 10,000, kubera abantu ntabwo tukibasha kwizerana, abashobora kugufata nk'umesiko, kandi ejo n'ejo bundi umuntu wagufashe nk'umesiko ashobora no kutagufasha mu gihe koko wari umukene. So ni byiza ko ufite amafaranga y'ingoboka make utajya ukoraho, utajya washyiraho muri ya banki nakubwiye ahantu kure, kugira ngo ujye ukora utuntu neza utarinze nyine kwanduranya usaba hirya no hino. Hama rero ikintu cya gatanu ni ukwishyura amadeni mato mato. Umva n'ukumana mu VIP ntago ari byiza ko uca kuri butike ubafitiye 2 wabibahaye n'2,000, nimba ugiye guca ahantu umuntu wamuhejeje 1,000, bigusaba guhindura inzira ngo ube wizi ngo uyu mupapa namuhejeje 1,000 cy'amayinite, wamwishyuye icyo 1,000 ukajya uhaca wemye. So si utudeni duto rwose ntago dutwika aba VIP. Icyo kora wenda ideni nini birumvikana kubera ko hari igihe utabafite amafaranga yo kuryishyura, ariko utudeni duto two hirya no hino please twishyure wana urangize. Hama rero ikindi kintu cya bonus navuga ati gituma ugaragara nkaho ufite amafaranga, ugaragara nkaho ugira iki, please nimba uri umusore, nimba uri umuhungu cyangwa umukobwa cyangwa uri inkumi, please icara hamwe, udufaranga twawubonye ukaba nta responsibility zindi uragira, ugura n'imyenda. Kuri imyenda man, use neza, kuri parfum nziza, ugura utuntu nk'utu. Ibyo ni ibintu uzajya wambara wakwinjira ahantu bakavuga ati uyu muntu nyamara arasa neza, arakeye, nta kibazo afite mu buzima bwe. Ariko mu by'ukuri twese tuba tubizi ko mu mufuka harimo agatara k'umutuku. Ariko utwo dutips ushobora kudukora ukagaragara nk'umuntu muri societe usa neza. Kandi Abavip turabakunda cyane, muze kumbwira muri comment utuntu namwe mujya mukora tudutekinike kugira ngo ugaragare nkaho ufite amafaranga, ariko mu by'ukuri agatara katse twese turabizi bibaho. See you.